ndashaka kubira umuntu wimwicaranye tugera ya mahoro amashi mwakomye nibaza ko atari umuntu na mashi ashaka kwerekana ukuntu polisi y'u Rwanda ikora neza rero turifuza kugira ngo twakire Afande Kabera muri polisi y'u Rwanda amen ubu gahunda nigera mahoro none ndabaza mwese mwagizana mahoro Manuel ibyishaka uri umushoferi w'ikinyabiziga ndagira nkwe test iyi kinyabiziga cyinjira muri rompwe cyangwa se mu masangano y'inzira kigahuriramo n'ikirimo ni ikihe gihita mbere abanze cyari kirimo ariko icyo tubasaba hano gutwara neza utekereza gusa ko ari wowe uza amategeko y'umuhanda wenyine mu muhanda abandi bose ukavuga uti uyu mushoferi uyu mumotari uyu muntu ari wese yewe ndanziko ataza amategeko ni giwa murusha niba ari ibyo ngomba kwitonda abanyamuryango wa Women Foundation and Ministries BMG cyangwa natwe twiyemeje si bunje sinajemo BMG utwara neza ikinyabiziga mwari muzi ko umunyamaguru yakugongera muri zebra crossing ubundi aje yabi ni mu iparikamo hari aho kugishusha hari jyamu mukayiparikamo ashatse yakuri imodoka yawe akayica hejuru nyamuneka wikora ibintu byinshi mu mutwe wawe cyangwa kuri telefone utwaye ikinyabiziga abantu bararangara bakajya muri telefone iyo bavugiye kuri telefone ukavuga n'umuntu uri rubavu buryo wagiye rubavu niba uvuga n'umuntu uri Dubai wagiye Dubai ariko reba kuba uri hano ku muhanda utwara imodoka hano kandi ubwenge buri Dubai ikindi rero nyamuneka hano mu gihugu dufite ikibazo cy'abantu badacana amatara wabwira umuntu ariko nani nibagiwe nabonaga hakiri kumba ngo ubwo ni saa tatu z'ijoro amatara ntanywe sansi nta consomme sansi a consomme sansi isaa 12 cyane amatara turabasaba iki rero ni ukudufasha namwe mukageza ubutumwa kure bujyanye na gera y'amahoro byaba byunganira ijambo ry'Imana kuko nayo ishaka ko muyisenga muri bazima roho nzima muki kugira ngo ugire ubuzima ugomba kuburiho siko bimeze twese tugera amahoro